umugabo agomba gusohora nibura inshuro 21 mu kwezi. Ubwo nta bushakashatsi nakoze ngenyine n'ubushakashatsi bwakozwe na University of Harvard, aho bagaragaje ko nibura umugabo agomba gusohora inshuro 21 mu kwezi kumwe kugira ngo habe habaho kugabanya ibyago byo kwirinda kanseri ya prostate. Ariko kuba mbivuze ntabwo mbwiye abagabo bari hanze ngo bajye kuba imfizi z'akarere cyangwa se nimba atabana n'umugore hari uburyo wenda tubana n'umugore nk'abagabo b'abasirikare, abagabo baba mu bindi bihugu bitandukanye batabasha kubana n'imiryango yabo n'abakorera mu ntara ngo bajye kuba imfizi z'akarere cyangwa se bajye kwirirwa bakora imibonano cyangwa se bakora imibonano idakingiye cyangwa se batangire baca inyuma abagore babo. Ariko kugira ngo ugabanye ibyago byo kuba warwara kanseri ya prostate nuko ugomba gusohora nibura inshuro 21 mu kwezi. Kanseri ya prostate ni kanseri ibasira abantu kuva ku myaka 60 kuzamura. Ubushakashatsi bwo muri UK mu Bwongereza bwagaragaje ko mu birabura 4 umwe muri bo aba afite ibyago byo kurwara kanseri ya prostate. Hanyuma rero kanseri ya prostate ahantu ishobora kwandura cyangwa se ahantu abantu bayikura nta handi ni mu miryango na res kumva ko aba black people bakunda abagabo ba black bakunda kuba bafite ibyago byo kubarwa no kanseri ya prostate. Hanyuma ikindi iyo ufite papa wawe cyangwa se umuvandimwe wawe cyangwa mwene wanyu warwaye no kanseri ya prostate nabo ufite ibyago byo kuba wayirwara. Iyi kanseri irababaza, ntabwo murabona umuntu wayirwaye mu buzima. Iyi kanseri irababaza, bavuga ngo iyibere irababaza mu buryo udashobora kubyumva. Iyi kanseri uburyo yandura iti uyirwara ute? Iyi kanseri ifata prostate gland rero ni gland ziba ziherereye munsi ya bladder, ubwo ni uruhago, munsi y'uruhago. Hanyuma rero ino kanseri iragenda igafata icyo gice cya prostate gland. Prostate gland zidufasha iki? Zifasha mbese ni pariti y'imyororokere y'umugabo, pariti reproductive y'umugabo, kubera ko nizo zidufasha zino prostate gland kunurishinga cyangwa se kugaburira no gutwara ariya mazi, ariya matembabuzi sperm zogamo cyangwa se intangangabo zogamo zikaba zagenda cyangwa se no kuba zakorwa, kuzigaburira n'ibindi. Igihe cyose rero wagize ikibazo cy'iyo prostate gland ntabwo ibyo biba bikikozwe, usanga bitangiye kuba affected. Izi prostate iyo zangiritse urumva ibibazo bya fertility bitangira kuba ibibazo n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Urumva sperm cyangwa se intangangabo ntabwo zabona ikizigaburira, ntabwo zabona ikizikora, ntabwo zabona aho zoga n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Rero zino ino prostate gland imaze kwangirika niho usanga noneho nimba sperm ano ma cells yamaze kwangirika, kanseri ze zagezemo ari nyinshi zitangira gufata n'ibindi bice by'umubiri. Ariko iyo ubimenye kare n'umujya kubabwira ibimenyetso ubasha kwivuza hakiri kare, bakaba baguca iyo prostate, ubwo ni uguca igice cy'ako kandu cy'utwo tugorori mufite, bagaca kamwe kanduye cyangwa se bakadukata hakiri kare. Ariko igihe cyose ufite ibi bibazo bitandukanye ngiye kubabwira, ibyo ni ibimenyetso bishobora kukwereka ko ushobora kuba wageze watangiye kugira ibibazo bya prostate. Icya mbere, gutangira kugira ibibazo mu kujya kunyara, wajya kunyara ukajya wumva urababara. None urabona ko akunda abagabo banyara agashaka gutungeza, nyabureka mujye mubicekinga nabyo. Washaka gutungereza ngutungereze inkari, ahubwo bikanga inkari zikakugwa hafi, icyo gihe uba utangiye kugaragaza ibimenyetso bya prostate. Kuribwa mu mayunguyungu, mu rukenyerero, kuribwa umugongo, kuribwa amatako, kujya kwihagarika ukaba wakihagarika inkari zirimo amaraso, wajya kwihagarika ukaba wakihagarika inkari zirimo zino sperm cyangwa se nkaho weje akihe mbese. Ibyo byose ni ibintu bigaragaza ko ushobora kuba ufite ikibazo cya prostate. Kujya kwihagarika kenshi nijoro nabyo biri mu bintu bishobora kwereka ko ufite ikibazo cya prostate cancer. Rero icyo gihe ugiye utarwaye diabete ariko wihutira kujya kwa muganga. Nimba ufite mwene wanyu cyangwa se ufite musaza wawe, ufite mama wawe, ufite mukuru wawe warwaye kanseri ya prostate, ibwirize nawe ujye ukoresha uburyo bwose, ujya gukoresha regular check up igihe ubonye kimwe muri ibyo bimenyetso. Nta bundi buryo bwo kwirinda, gahunda yo kwirinda ubwo ni ukwipimisha kenshi gashoboka, hanyuma hakabaho n'uburyo bwo gusohora mu buryo nababwiye inshuro 21
mu cyumweru sinzi uko uzabikora uzishakira uburyo bwose ubikora ibyo simbizi Searching for greatness in a sea of the dying and shameless.